njye mfite ibyiringiro ko Imana itazadutererana. Iyo nsubije amateka yanjye inyuma njya nibuka ndi umwana mutoya. Mana ishimwe. Amina. Urera Kristo. Amina. Amen. Haleluya. Njya nsubiza amateka inyuma y'ukuntu nakuze nge ndi Marine, nabayeho ka Marine ko mu muhanda. Narazerereye mu marimbi, njya nibuka ukuntu nararaga mu irimbi turagiye inka tukarara hejuru y'irimbi nkisegura imisaraba y'abapfuye, abazimu ntibanjyana ikuzimu. Imana yankuye aho ngaho nambaye igikabutura cyacitse, ikaba yanyambitse ipantaro n'inkweto, nkajya imbere yanyu muri abantu bakuru nkababwira. Iyo Mana nta gahunda yo kunyica ifite. Haleluya. Rero ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane, n'ibindi bisigaye izagira gute yemwe? Hari ahantu twagiye tunyura tubona ibimenyetso by'uko tugiye kumwara, ukabona kumwara byagusatiriye neza, ukabwira Imana ati nundenze uyu munsi noneho ndamenya yuko uhari koko. Haleluya. Wajya kubona ukabona hatambutse udakozwe n'isoni, ukahatambuka utamwaye. Haleluya. Hari igihe umuntu ageramo akicara ari kubara amasaha yo kumwara, ukajya uvuga ngo hasigaye amasaha 2 ngo mware, hasigaye isaha 1 ngo mware, hasigaye iminota ngo. Haleluya, haleluya. Wajya kubona wa munota wibwiraga ko ugiye gukorwa n'isoni, ukabona ubaye umunota wo gutabarwa. Amen. Amen. Yemereye ko nanjye ndahagarara muri riteraniro. Mu by'ukuri nge ntabwo nari nazamutse, ntabwo nari nzi ko turi buze guhura. Nazamutse nje gusenga ku giti cyanjye, ariko Imana yashimye ko duhura. Ntabwo twari duherukanye, ndabona muri amahoro. Imana ishimwe. Amen. Nanjye ndumva ndi amahoro mu mutima. Haleluya. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rero, ariko ibintu byateye ubwoba. Natewe ubwoba n'ibintu n'ubutumwa bwanjye uzahangaha. Nasanze abantu bose ahangaha ari abantu bakubititse. Haleluya. Amen. Ariko icyo nshimiye Imana nuko ifite gahunda yo kutugirira neza. Amen. Nje gushima Imana mbere na mbere ko ubuhanuzi bwaciye muri uyu mugabo bwari ubw'ukuri kuri njyewe. Haleluya. Amen. Niba wowe tumvise ari by'ukuri, ariko nge numvise ko ari by'ukuri, kuko biri mu bintu ndi gusaba Imana. Niba Imana yambwiye ngo impaye gusobanukirwa ijambo ry'Imana, ndumva biruta ibindi byose. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro, kuko biri mu bintu ndi gusaba muri iki gihe. Mbishimira Imana, kandi nibyo ikoresheje umukozi wayo nabyo ndabishimiye ko inyishyuriye. Haleluya. Muri iyi minsi bukode buri kutubiza ibyuya, ariko Imana ishimwe. Mbere na mbere yavuze yuko impaye inzu. Haleluya. None iravuze yuko naho ndi mu gihe ntarabona iyanjye bayinyishyuriye. Imana ishimwe cyane, rero ndabishimiye. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira rero tudatinze ni ijambo riri muri Ezekiyeli. Twese ni ijambo dusanzwe twumva, dusanzwe turizi, ariko reka twongere turisome ko ijambo ry'Imana rihora ririshya ntirisaza. Ezekiyeli igice cya 37, turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo aravuze ngo iyerekwa ry'amagufwa yumye. Iyerekwa ry'amagufwa yumye. Amen. Haleluya. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa, anzengurukanaho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza nti, mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati, hanurira aya magufwa maze uyabwire uti, yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Amen. Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita. Haleluya. Terana igufwa risanga irindi ryaryo. Amina. Nuko nitegereje mbona imitsi yafasheho, maze inyama ziyameraho byoroswa, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti, uku niko umwami Uwiteka avuga ngo, uturuke mu birere bine wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.
nuko mpanura uko yantegetse maze umwuka uyinjiramo nuko ibaho ihagarara ku maguru yayo yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati mwana w'umuntu ayo magufwa n'ay'ab'inzu ya Isirayeli yose dore baravuga bati amagufwa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze twaciwe burundu. Nuko rero hanura ubabwira uti uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo dore ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo mwa bwoko bwanjye mwe nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu nkabibakuramo mwa bwoko bwanjye mwe kandi nzabashyiramo umwuka wanjye mubone kubaho nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite umenye yuko ari njye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje ni ku Uwiteka avuga. Amen. Amen, amen. Haleluya. Amen. Mumbabarire wenda nimutabona ndi gusimbuka buri wese afite uko yahamagawe ubwo nge nuko nguko nkora kandi ndabizi ko turi gufashwa. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu mugabo Ezekiyeli ngo Imana yamujyanye mu iyerekwa ngo agiye kubona imujyanye mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa menshi cyane. Ndashaka kuvuga ku byiciro bine umuntu w'Imana anyuramo mbere yuko atabarwa nindangiza nsoze nsubire mu mwanya wanjye. Aba bantu Imana yamweretse ari amagufwa mbere yuko baba amagufwa bahoze ari abantu bazima basenga Imana ari bazima ariko ibihe uko basenga Imana bikagenda bisubira inyuma. Hari igihe usenga Imana ikakubwira ngo nzakugirira neza uri mu iduka ikabikubwira uri mu kazi bikarangira akazi bakakwirukanyamo cyangwa iduka rigahomba muri make ugasubira inyuma. Nabo bavuye mu cyiciro cyo kuvugana n'Imana ari bazima bagera mu cyiciro cyo kuvugana n'Imana barwaye. Haleluya. Amen. Imana ikomeza irababwira ngo nzabagirira neza. Kurwara bivaho hajyaho icyiciro cyitwa kuremba. Haleluya. Amen. Kuremba nabyo bivaho hajyaho icyiciro cyitwa gupfa. Gupfa birarenga hajya icyiciro cyitwa kubora. Kubora birarenga bahinduka amagufwa agize gupfa yumye. Imana ikomeza kuvugana nabo ititaye ku byiciro banyuzemo bakubitika ikakubwira ati mwana wanjye nzaguteraho inyama wakireba ukibaza atese izankorera iki ko mbona nibyo mfite bimpagije none ukanamukukuma n'abantu bakakuvuga bakabona ibintu byararangiye ariko Imana ibwira Ezekiyeli we nubwo aya magufwa bigaragara ko yumye nubwo barenze kuba imirambo bakabora bakarenga kubora bakajya hanyuma yo kubora babwire ngo njyewe Uwiteka ngiye kubazura. Amen. Haleluya. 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 Umuririmbyi yararimbye ngo na nyuma ya zeri gira gute yemwe. Rero wowe uhagaze ahangaha cyangwa se n'undi wese kuko turi imbere ya kamera uri kumva iki kibwiriza akumva amagambo twumviye ahangaha buri wese yumvise icyo Imana yamuvuze ahangaha njye mfite ibyiringiro ko Imana itazadutererana. Iyo nsubije amateka yanjye inyuma njya nibuka ndi umwana mutoya. Mana ishimwe. Amina. Urera Kristo. Amina. Amen. Haleluya. Njya nsubiza amateka inyuma y'ukuntu nakuze nge ndi Marine nabayeho ka Marine ko mu muhanda narazerereye mu marimbi njya nibuka ukuntu nararaga mu irimbi turagiye inka tukarara hejuru y'irimbi nkisegura imisaraba y'abapfuye abazimu ntibanjyane kuzimu. Imana yankuye aho ngaho nambaye igikabutura cyacitse ikaba yanyambitse ipantaro n'inkweto nkajya imbere yanyu muri abantu bakuru nkababwira iyo Mana nta gahunda yo kunyica ifite. Haleluya. Rero ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane n'ibindi bisigaye zagira gute yemwe. Hari ahantu twagiye tunyura tubona ibimenyetso by'uko tugiye kumwara ukabona kumwara byagusatiriye neza ukabwira Imana ati nundenze uyu munsi noneho ndamenya yuko uhari koko. Haleluya. Wajya kubona ukabona hatambutse udakozwe n'isoni ukahatambuka utamwaye. Haleluya. Hari igihe umuntu ageramo akicara ari kubara amasaha yo kumwara ukajya uvuga ngo hasigaye amasaha 2 ngo mware hasigaye isaha 1 ngo mware hasigaye iminota ngo. Haleluya. Haleluya. Wajya kubona wa munota wibwiraga ko ugiye gukorwa n'isoni ukabona ubaye umunota wo gutabarwa. Amen. Haleluya. Haleluya.
haleluya. Rero Imana igiba mu ruhande rwacu nubwo tutayirebesha amaso y'umubiri. Amen. Niko umugabo witwa Elihu, nusoma igitabo cya Yobu, umuhungu witwa Elihu yagereye Yobu aramubwira ati, Yobu, nubwo uri kuvuga yuko utareba Imana, ariko urubanza rwawe ruri imbere yayo, dosiye yawe iri imbere y'Imana. Ni Imana itaboneshwa amaso y'umubiri, igiturinda ikaturinda tutabireba, ariko iri gutumika. haleluya, haleluya. Umuntu w'Imana ajya atega igare akava mu rugo agiye ku isoko, ako kanya abadayimoni bagapanga ingabo zo kugukubita hasi ngo upfire mu muhanda. Wowe ntabwo ubuzi situwasiyo ziri kuba, ariko Imana nayo ikohereza ingabo ngo nimugende murinde umwana wacu. Ukicara ku igare, umunyonzi akagutwaraho ukagira ngo utwawe n'umunyonzi, kumbe hari abamarayika bagosa igare bari kugenda bakumakuma begeza inyuma kugira ngo ugere aho ugiye mu mahoro. Hari Imana iturinda tutayireba, ariko iri kutureba. Rero muntu w'Imana wumvise iri jambo, mbere na mbere menya ko hari uburinzi bw'Imana. Kandi ijambo dusomye riratubwiye ngo yemwe mwamba gufwa yumye mwe, ngo njyewe Uwiteka ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo. Muri make nuko Imana izi neza ko hari ibituro badushyizemo. Mu kanya Imana imaze kumbwira ngo hari abantu bafashe ubuzima bwanjye ngo barajugunya uko tujugunya ukunguku, uko ni nko kugushyira mu gituro, ariko Imana yavuze ngo ngiye gukingura iki? Ibituro byanyu. Imana igiye gukura abantu munsi y'ibuye, abo bashyize munsi y'ibuye, abandi bamanitse mu biti, Imana igiye gukingura ibituro, abandi bashinguye mu nyanja igiye kugira gute? Igiye gukingura ibituro. Haleluya, haleluya. Munsi umwe mwihangane ndashoje, nari ndahantu hitwa Karwasa, murahazi, dore umusozi wa Rubangi nuriye. Nibereye mu rugo, nari maze iminsi ndi gukora umurimo w'Imana, numva naniwe, ndavuga nti reka nduhuke. Njyamye ku manywa y'ihangu nko mu masasaba, ngiye kumva numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo Jeremy, ngo zamuka kuri Rubangi. Ndakanguka, ndavuga nti ndajya kuri Rubangi gukora iki? Ndongera ndiryamira, ijwi riragaruka ngo niwanga kujyaho nagutumye ngo ayo maguru nzayaca. Mpaguruka mu buriri ndiruka, ngeze kuri Rubangi nicara ahantu naniwe, ndavuga nti reka nicara hano mfe kuruhuka. Imana irambwira ngo reba mu mizi y'icyo gishyitsi kiri iruhande rwawe. Ngiye kurebamo nsangamo ikariso y'umugore bapfunditse, ikariso y'umutuku, barayifata hahandi yari yaravuye imihango, hahandi hari imihango bapfundikiramo, bayijyana munsi y'igishitsi. Imana irambwira ngo ngaho pfundura iryo pfundo, nurangiza uyice uyijugunye, urabubohoye umuntu utazi. Muri make umuntu ashobora kugufata akagushyingura ahantu, Imana ikohereza yuwo kukubohora, wa wundi wakaguma kuvuga ngo naramuhambye, kumbe Imana yarabohoye. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana yavuze ngo ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo mwa bwoko bwanjye mwe, ngo kandi nzabagarura mu gihugu cyanyu bwite. Bishatse kuvuga ngo aho turi si mu gihugu cyacu bwite. Iyo turi mu bukode burya ntabwo tuba turi mu gihugu cyacu bwite. Iyo uri mu ntambara burya ntabwo uri mu gihugu cyawe bwite, kuko igihugu cyawe bwite Imana yagusezeranyije ni igihugu cy'amahoro, ntabwo ari igihugu cy'intambara. Rero iyo turi mu ntambara z'ubuzima burya tuba turi mu bunyage, ariko iravuze ngo nzakugarura mu gihugu cyawe bwite, nzakugarura mu munezero wawe, nzakugarura mu mahoro yawe, nzakugarura mu buzima bwawe watakaje. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Ndashoje rero umuhungu w'Imana, nuko nguko nsoza. Reka nsenga Imana. Uwiteka Imana ishobora byose, yo urakoze Jehova, urera kandi urakiranuka, wakoze kubana natwe. Twese ura mubyeyi wacu, wakoze kubw'ijambo, wavuze ngo ugiye gukingura ibituro byacu, ngo nubwo twahindutse amagufwa yumye, nubwo twasubiye inyuma bikabije, ngo ariko ugiye gukingura ibituro bidukuremo. Ongera uzure ubugingo bwari bupfuye, ongera uzure wari utakaje ibyiringiro, ongera uzure wari ubuze kwizera, ongera utugarurire amahoro twabuze, ongera utugarurire ibibereho twabuze, ongera utugarurire byinshi twatakaje, kubera kuri Imana ibishoboye. Urakoze kubikora kwiyubahisha nk'uko ubivugiye mu ijambo ryawe, mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka Wera, tubisabye twizeye. Amen, amen. Murakoze. Amen. Yacu amashyi, dukomere Imana yacu amashyi. Mwegere hino twegerane, tugeze ku mwanya mwiza wo gusoza isengesho twari twateguye kuri uyu munsi wa none. Ibyiza yakoze mbifite mwumufasha, Imana ishimwe cyane, umfasha ni umfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane.
imibabaro yanjye yose niko ayizi, ahindura iyo mibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amase, hayiwe Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose niko ayizi, ahindura iyo mibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Mana shimiye icyizere watugiriye ukavugana natwe. Cyubahiro ni icyawe. Ubohora ubuzima bwacu, ubohora ubutunzi bwacu, amina. ubohora mariage zacu, turabigushimiye. ubohora ingo zacu, turabigushimiye. urubyaro rwa buri kimwe cyacu, kandi urengera n'abo twasabiye. Turabigushimiye Jehova, kuri Imana yumva gusenga, ugafata imibabaro yacu warangiza ukayihinduramo umunezero kugira ngo utunezere. Turagushimye abagabo, abamama turagushimye, abasore n'abakobwa turagushimye. Uku niko dusoje iki gikorwa, tugukomeye amashyi tukuvugirije kuri Imana y'amahoro. Reka dusezeranishe gusezerana kwera, tuvuge tuti ubuntu bw'Imana